Yes, ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe ikaze nanone muri aya makuru atari hivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu duhiye subscribe turayikeneye byihutirwa cyane kandi cyane cyane ureke kujya ukurikirana amakuru yacu uciye mu idirishya noneho ubundi uhabwa uburenganzira bwo kujya uyareba neza unakande no kunzogera aho ngaho noneho ubundi ujya ubasha kuba uri uwa mbere mu makuru yacu dore ko turi aba mbere ndetse tukanikurikira wabyanga wabyemera niko bimeze twihute cyane turebe mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru Leta Zunze Ubumwe za Amerika yishimiye nanone ukuntu Ukraine ikomeje gutwara abarusiya ibice bari barafashe mu burasirazuba ndetse ikomeza yishima ivuga iti niyo mpamvu natwe tutagomba kuva kuri Ukraine irimo irakora ibintu byiza cyane ndetse uko bigenda kose turayikurikiranira hafi kugira ngo dukomeze kureba aho biri kugarukira ati kuva batwara ibi bice birimo Ryman ndetse n'ibindi bigize uburasirazuba bwa Ukraine biragaragara yuko byanze bikunze Ukraine ikwiye gushyigikirwa kugira ngo igerageze yirukane mu Rusiya ku butaka bwayo ntabwo ari ibyo gusa rero andi makuru nanone tuza kwibandamo nayo mu Burusiya urubyiruko hafi ya rwose aho kugira ngo rujye gufasha abarusiya bari kurwana muri Ukraine abenshi amakuru atugeraho bakomeje nanone kwigendera basohoka igihugu cyabo bigira hanze mu bindi bihugu ndetse nanone umurongo w'abakomeza kugenda bunyibunyi urakomeje ndetse mu yandi makuru nari abahaye nababwiraga yuko umujenerali umwe ushinzwe training z'abinjira igisirikare Gracias Damiane nawe ibi ngibi yabivuzeho avuga yuko urubyiruko rufite ingufu hafi ya bose barimo bakomeza kwigendera bahunga igihugu bakigira mu bihugu byo hanze iyi nkuru rero nayo turaza kuba tuyisubiraho gatoya ariko reka tubanze duhe ikaze abagiye kubana natwe muri aya makuru atari hivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ikaze kuri mwese abari kudukurikirana bari mu bihugu barimo ku mugabane wa Asia ahangaha ni mu Bushinwa ndetse no muri Korea y'Epfo n'iya ruguru n'Ubuyapani niho tubusanga ndetse na Taiwan na Philippines abanyarwanda muri ibyo bice mutwumva gatanu kuri gatanu tubahaye ikaze muze twibanire muri aya makuru ubundi dukomezanye reka turebe no muri Aziya hano mu Buhinde Umani ndetse no muri Dubai n'ibindi bihugu byose biri muri Aziya birimo abanyarwanda bagiye gushaka ibiceri cyangwa amafaranga bariho bakorera abandi bari kwiga namwe tubahaye ikaze twihute cyane reka twihute tubanze turebe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyishimo ifite kubera ko Ukraine ibice byinshi byari birimo ingabo z'abarusi barimo kugenda babyisubiza ndetse no kugeza ubu dusoma amakuru intambara ikomereje cyane cyane mu bice bitandukanye byo muri Donetsk ndetse na Luhansk imirwano ni yose barimo bararwana abanya Ukraine barakomeza kurwanira hano muri Donetsk bashaka bari kurwanira muri Donetsk ahitwa Harivoka bagishaka kugira ngo basatire ikibuga cy'indege cya Donetsk ariko nanone n'abarusiya nabo baragira bati ntabwo turi bubemerere yuko mugerageza kujera amajanja iki kibuga imirwano ni yose ivumbirira tumu abanyamerika bavuyeyo Unilory Host yavuye yaravuga ati kuva abanya Ukraine bafite ibi bice byose bigize Ryman ukamanuka mu burengerazuba bwa Luhansk bwa ubona ko barimo kurwana basa n'abashaka kujya gufata Luhansk ndetse na Severodonetsk ibi byonyine biragaragaza ko ingabo z'abanya Ukraine ziramutse zibonye support ihagije byanze bikunze umurusi azava ku butaka bwa Ukraine byanze bikunze ndetse yakomeje avuga ati inkunga yabo nk'abanyamerika irahari kandi irateguye nta munsi n'umwe bazigera bacika intege gukomeza bafasha Ukraine
kuko irimo iritwara neza muri iyi mirwano kuva batangira kuva Putin yavuga ko ibi bice abishize ku Burusiya nta munsi n'umwe abarusiya bigeze bagerageza kurwana ngo barebe ko hari igice na kimwe bari babasha kwigarurira ahubwo kuva babitangaza bamaze kugenda babatwara ibice haba muri Zaporizhia bahafashe umujyi wundi ukomeye bawirukanamo abaruse rero kugeza ubu hano mu Burasirazuba Luhansk ndetse na Donetsk naho abanya Ukraine bakamejeje barimo barakomeza bagenda babakubita umugenda babambura ibice ku bindi wajya muri Kherson naho rwose naho imirwano irahari aho bari kurwanira hafi n'umugezi wa Dnipro ahangana naho barimo bararwana imbunda zirimo ziravuza ubuho kugeza ubwo bose hano muri Kherson baba barusiya cyangwa abanya Ukraine nta urimo kugerageza gushyigura mugenzi we ngabe yamwambura imijyi bari kurwanira ntabwo byo intambara yaho imeze nk'uko twavuga nk'iri mu Burasirazuba ahangaha bararwanira hafi mu mijyi yegeranye ndetse cyane cyane bikavugwa ko uza kubasha gukura mugenzi we mu mujyi umwe araza kubasa n'umutsimbuje amwirukanye ariko nakubwira ko Ukraine yambutse iva muri Mykolaive iraza hano hakurya muri Kherson hano hakurya ahari ibirindiro by'ingabo z'Abarusiya kugira ngo babashe kubirukana kuko bari bazengereje Mykolaive bakomeza barasamo n'imbunda ziremereye bagasenya amazu nibwo bahise bavuga bati ntabwo turakomeza kwihanganira ibi ahubwo reka tujye gukora ibishoboka byose turebe ukuntu twakwirukana Abarusiya muri bino bice barebe uko bajya mu bice byo byakure nka Melitopol niho rero barimo gushaka kubahinda babasubiza ariko ntabwo byoroshye nk'uko wabitekereza bose nabo bafite imbaraga kandi bafite ibirwanisho bakomeje guhanganira aho ngaho aho urubyiruko rwinshi rukenewe kuba rwajya kurwana muri Ukraine rw'Abarusiya nabo rwose bakomeje kwambuka imipaka bakomeza kuhunga bigira mu bindi bihugu kandi ngo nibo bakenewe bafite imbaraga dore ko hari indi nkuru nabagejejeho mbabwira yuko abadafite imbaraga mbega banyamayarwo byanze bikunze barimo kwirukanwa kugira ngo bibo kuguma mu gisirikare cy'Uburusiya abandi ntabari biyandikishije barimo gushaka kuza muri training nyuma yaho babashize kuri training bajya babahagarika kuguru kumwe bakabona rwose bahagarara babyinagira babona yuko abangaba batari tayari yo kuba bakomeza igisirikare babacishamo umweyo barababwira bati mwebwe nimbe mugiye umunsi twabakeneye yenda byakomeye nibwo tuzabitabaza ariko mu bijyanye na training cyangwa mu kuba mushobora kuba mwakoreshwa igisirikare cy'umwuga kuba mwahangana na aduye turabona rwose nta rugendo ruhagije mufite abangaba bahita babirukana nabo mbese umubare bari bateganyije waragabanutse cyane ndetse umuyobozi ushinzwe training y'abinjira mu gisirikare abangaba yavuze yuko abakenewe rwose aribo ahubwo bakomeje guhunga bahunga igihugu kugira ngo batajya mu gisirikare kandi ngo nibo bafite imbaraga kugeza ubu biribazwa abakenewe ko bakomeje guhunga bizagenda gute kandi nibo bafite imbaraga nibo basore nibo ubona ko bafite potential ariko ntibabikozwa ahubwo bo bakomeza bihungira bajya mu bihugu nka Georgia n'ibindi bya Finland bagakomeza bakoresha ubushoboka byose kugira ngo batabajyana mu gisirikare bakabajyana muri Ukraine uwo babwiye kujya muri Ukraine ni nka sakirire go kuri bo barashakisha uburyo bashobora gukwepa vuba na bwangu ngo batabajyana mu gisirikare kurwana muri Ukraine ngayo nguko ngira ngo murabyumva ukuntu bimeze ibyishimo kuri Amerika kubera ko ingabo z'abanya Ukraine zirimo zirarasa cyane zivuye inyuma izingizi z'Abarusi ya reka dukomeze turebe amandi makuru we ntuje kure uguma ubundi tuhashumikire rimwe witeka guhezagire.